Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesus kwizo mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi murabizi neza ko ingini Gasuku Media TV televiziyo ya buri wese kandi televiziyo ishinzwe kuba yagenda ibagezaho amakuru agenda atambuka hirya no hino mu bitangazamakuru. Ku munsi wa none mbafitiye inkuru itari nziza na gato kandi mumbe ko ni inkuru ibabaje cyane. Ni inkuru ituruka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahantu bita muri Michigan. Muri Michigan rero ahitwa Grand Rapids numwe mu mijyi ya Michigan nka state akaba havugwa urupfu rw'umusore bita Uwimana Pacific yari umwana muto cyane umwana wari ufite vision nkuko nagiye mbibwirwa na bagenzi be uyu mwana akaba yaragiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'impunzi y'umukongomani bamwe bakunze kwita abanyamasisi uyu musore yarafite imyaka 26 y'amavuko yari umusore ngo wabanaga n'abandi neza kandi amakuru nkesha abagenzi be ni umusore wakundaga Imana ndetse n'umurimo akaba rero yitabye Imana apfuye urupfu rw'agashinyaguro ku makuru make nabashije gukurura nuko uyu musore yateraguwe ibyuma aho yari yicaye kuri parke arimo araruhuka kwa kundi ukuntu umuntu agenda akajya kurelaxa wenda reka nsobanurire abantu bumva mvuga parke batagira ngo wenda ngo ni parke y'ibirunga cyangwa parke y'Akagera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bajya bagira ahantu abantu bagenda bakajya kwicara aho baruhukira haba hari ibibuga niho bita kuri parke no kuvuga ngo na ahantu habugenewe ku myidagaduro niho uyu musore yari yicaye haza umusore ngo w'umu Spanish amuteragura ibyuma FBI iracyarimo irakora investigation yayo ndetse na polisi yo muri Amerika baracyarimo barakora iperereza kugira ngo babashe kuba bamenya ngo niki koko cyatumye uyu musore w'Imana Pacific yicwa by'agashinyaguro bene ako kageni ku makuru make ngewe nari mfite nkuko nari mbibabwiye nuko nyine yateraguye ibyuma n'abagizi ba nabi bivuga ko ngo ari aba Spanish ariko nanone ndongera ndibaza kubera iki mu mpera z'umwaka dukomeza kugenda twumva urubyiruko rwacu cyane cyane abanyafrika bagenda bapfa mu gihe cy'impera z'umwaka ikindi kandi kubera iki duhora twumva aba bazungu abirabura b'abanyamerika bakunda gukorera urugomo abanyafrika bene wacu kandi polisi zigasiragiza abantu ugasaga no buryo bwo gushyingura umuntu bisbaye ngombwa ko bene umurambo bari bo bawushyingura kandi niyo bafata uwakoze icyo cyaha n'ibiki byose polisi nago ifata ngo itanga umusanzu runaka kugira ngo umuntu ashyingurwe mu cyubahiro ugasanga barimo barasiragiza barasiragiza ariko bibaye ku muzungu nako kanya ibaba ku mwirabura w'umunyamerika bareba izindi bindi bintu bakora ariko si kuki abanyafrika bamera nk'abatereranwa abandi bakicwa nk'amatungo n'ukubera iki iyo nayo nimbonera hamwe giye ubwanjye numvaga nshaka ko twazarebera hamwe tukareba ni n'ukubera iki
nukwera ko se wenda abantu baboneranwa ni ibintu nk'ibyo ngibyo impamvu wenda itumye nkora kino kiganiro cyangwa se wenda impamvu itumye mfata umwanya wo kugira ngo nkore impuruza n'ukugira ngo uyu mwana abashe kuba yafashwa kugira ngo ashingurwe mu cyubahiro dore ko nabonye kuri GoFundMe ndi buze no kuza gushyira link yayo hano hasi arasabwa 2020 kugira ngo uyu mwana abashe kuba yashingurwa mu cyubahiro nongera yibutsa urubyiruko rugenzi rwanjye batuye mu bihugu byo hanze mbabwira ko burya amahanga arahanda kandi tujye tubaho twigengesera tuzi neza ko amahanga atari iwacu buri gahugu umuco wako na kandi wako ubwo bo bumva ko kwica atari ibintu byadanje umuntu yagombye kujya abaho yigengesera cyane abazi gusenga waba afite ubundi buryo cyangwa se ubushobozi bwo kugira ngo agire icyo atanga kugira ngo uyu mwana w'Imana Pacifique witabye Imana abone uko agenda kuruhukira mu mahoro yagira uko yitanga nyamuneka kuko iyi sisi yacu kandi byagwirira mugenzi wawe ntawe bishobora kukugwiririra no kuvuga ngo kuba waherekeza mugenzi wawe neza nabyo biri muri bimwe Imana rurema nyirububasha tumugomba kuko bibiri tubwira ko nta muntu uzagera ku Mana cyangwa se nta muntu uzagera kuri nyirijambo nyirububasha atabanje guca mu nzira y'urupfu urupfu rero ni imwe mu nzira nziza yo kugira ngo tugere ku muremyi ntibyita uko wapfuye cyangwa se ko undi yapfuye byose ni inzira igera ku muremyi kandi turabizi neza ko muremyi adakora amakosa ariko ndababaye cyane buriya guys uramutse wumvise uri nk'umuntu utekereza ugatekereza kukababaro uyu mwana w'umuhungu ashobora kuba yahuye nako kugira ngo umuntu bamujombagura ibyuma arindaho kugira kuva mu mutima ntago bari ibintu byoroshye cyane kubera ko niba mwaragiye munabyumva cyangwa se namurebona no mu mafilimi bura kugira ngo umuntu ave mu roho wari ibintu birebire cyane rwose njye wenda ntabwo nari muzi ariko nahise mbaririza umutima urankomanga nkimara kumva ukuntu uyu mwana w'umuhungu yishwe bihita binyibutsa mu mwaka wa 2017 hari undi muhungu wigeze gupfira ahantu bita muri Arizona umuhungu yari umukongomani bamwitaga Freddy nawe yishwe ateraguwe ibyuma polisi iza kumusanga ahantu bamuteretse bamujombagwa ibyuma bamutobanze pe ariko umuhomeless cyangwa se mayibobo wari uraho hafi aza kubwira abantu uburyo yagiye kuvamo umutima arabanza arasenga n'ibintu bikomeye cyane n'ibintu bikomeye ntago byoroshye ariko nyamuneka yaba ari amadorari 5 yaba ari amadorari 10 uza kuba afite umutima wo gufasha si ngombwa kumenya ngo umuntu ugiye gufasha n'uyu cyangwa se iki ariko wongere wibuke ko
urupfu atari ikintu cyiza ndetse famiye ye yuko ibuze umuntu wari ingenzi mu muryango umve nyine umutima ugukomanze kugira ngo ugire icyo ufasha uyu muryango wabashe kuba bashyingura ukabyara yewe kuvuga birananiye ariko ubishobora wese uze gukanda kuri link iri hano muri GoFundMe abashaka cash app namwe ari ubundi buryo bwa cash app cyangwa zero munaza kuza gufasha niba koko mubishaka ko gufasha no mutima nago ari itegeko sini byo umuntu ashobora kukubwiriza wenda umuntu yakwibutsa kugira ngo ubashe kugira umutima ariko nanone buragufasha ni ingenzi murakoze murakagira imana kandi dukomeze kwihanganisha umuryango wabuzwa.